Kwa kabiri ukwezi kwa cumi itarike shatu, 2023. Uyu musoma 276 w'umwaka. Muri kumwe na Apostle Dr. Paul Gitwaza. Uyu numunsi wa gatatu w'iminsi 40 mu rugendo rwacu rwo kwiriza no gusenga. Hasigaye iminsi 37 ngo turusoze. Isezerano ry'umunsi. Uwo muhati wawe wo gushaka Imana si ubusa, ugiye kuzabihemberwa. Igitabo cya mbere cya Samweli, igice cya mbere ku murongo wa gatatu. Uwo mugabo yajyaga ava mu mudugudu w'iwabo uko umwaka utashye, akajya ishiro gusenga no gutambira Uwiteka Nyiringabo ibitambo. Kandi bene Eli bombi, Hofuni na Fideyasi, abatambyi b'Uwiteka niho babaga. Amen. Uwo muhati wawe wo gushaka Imana si ubusa, Imana izaguhembera. Imana yabihembeye Hana kuko yajyanaga n'umugabo we uko umwaka utashye, bakajya mu mudugudu w'Ishilo gusenga. Uko umwaka utashye barasengaga, bagashaka mu maso h'Imana. Imana iza kubakorera ibitangaza mu bugumba bwe, ajya kubyara Samweli. Nawe widohoka, subizwamo imbaraga zo kongera gusoma ijambo ry'Imana, wongera usenge, wongera uririmbe, impano yawe igaruke. Subira muri korali wavuyemo, subira muri protokole gukora, subira mu nshingano zawe wakoraga mu nzu y'Imana. Wikwemerera uwo mwuka ukomeza kukubwira ngo ya warakomeretse, warababaye, oya. Subira mu by'Imana no mu murimo w'Imana, kuko umuhati si ubusa, Imana izaguhembera. Urakoze Imana kugiye kumuhema nk'uko wahembye Hana igihe yajyanaga n'umugabo we bajya Ishilo. Ni mu izina rya Yesu, amen.